mu bihe bitandukanye umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame ashishikariza inzego n'abaturarwanda kugira isuku no kurwanya igwingira mu bana bato ubona abangiranye ngene nkabona abana ku nzira baraho ba ubundi ubona bagomba kuba bafite bafungura neza ariko ukuntu basa ku mubiri tabaza ari kumwe ngoyobozi iyo twirwa tuvuga isuku abana bacu bakwiriye kugira abanyarwanda bakwiriye kugira kandi isuku ibarinda n'uburwayi barinda ibintu byinshi abana kubaho n'iki aha nta mazi haba ntabwo abantu bakaraba ntibagira bate ahangeza ukabona abana bacu bamwe bagwingira duhora tuvuga buri munsi ariko mwebwe muraho murashishe mumeze mute kugira ngo isuku ishoboke bisaba kwiyemeza kw'inzego n'ubufatanye bw'abaturage ni muri urwo rwego mu kwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi y'u Rwanda ku bufatanye n'umujyi wa Kigali hibandwa ku bikorwa by'isuku isukura no kurwanya igwingira ry'abana hanozwa itegurwa ry'amafunguro bahabwa agizwe n'indyo yuzuye muri ubukangurambaga umurenge wa Kacyiru umwe mu mirenge ya kare ka Gasabo mu mujyi wa Kigali wafashe iya mbere mu kwimakaza isuku mu ngo no gushishikariza buri wese kubigira umuco Hita Yezu Anakreti n'umukozi ushinzwe isuku mu murenge wa Kacyiru arasobanura uko ubu bukangurambaga bwakozwe twibanze mu bikorwa bitatu bikorwa byatabiganyijemo ibice bitatu icya mbere kijyanye n'isuku n'isukura icya kabiri kikaba kijyanye no kurwanya imirire mibi ariko muri ibyo byose tukongera igikorwa cya gatatu cy'ingenzi cyari kirimo ubukangurambaga Shefe kirazira nta mugenzi uta icupa atera mugenzi cyangwa cyose yakoresheje ubwo bagenzi bawe ibyo yakoresheje yanywa yarya pubeli mu modoka ashyiremo kirazira kunaga mu idirishya ni ubukangurambaga twakoreye ku mihanda minini ndetse n'imito aho twashishikarije abaturage kutajugunya imyanda muri ruhurura kutajugunya amacupa mu busitani kutanyura mu busitani hashyizweho kandi puberi 20 ku mihanda minini yo mu murenge wa Kacyiru izo puberi zikaba zifasha abantu kuba bajugunyamo imyanda ibora n'itabura abaturage baregeshejwe kandi basobanukiwe neza imyanda ibora n'itabura ibi ntago bibora hajya nk'amacupa hajya ama plastike hajya mu n'ibyuma hano hajya ibibora hajya impapuro ibyo kurya wariye amvelope urashyira mu bitabura ndetse bazi neza iyo umuntu ageze kuri puberi ko asoma akamenya aho ashyira imyanda ibora ndetse akamenya n'aho ashyira imyanda itabora mu bijyanye n'isuku n'isukura hakozwe ibikorwa bitandukanye birimo kwigisha kugenzura no gushyiraho amabwiriza ahahurira abantu benshi bikorwa kandi ni nako byakozwe mu mashuri mu rwego rwo kugenzura ahategurirwa amafunguro ahabwa abanyeshuri aho bayafatira ndetse no kwimakaza isuku mu bigo by'amashuri muri rusange mu mashuri harebwe isuku yaho bategurira ifunguro abana bafata ndetse aho abana barira ndetse n'isuku y'ikigo muri rusange ahangaha tukaba twishimira intambwe yatewe kuko bigaragara ko abanyeshuri abarezi b'ibigo by'amashuri bose basobanukiwe neza icyo isuku ari cyo ndetse n'impamvu yo kugira isuku si ibigusa kandi kuko muri gahunda yo kurwanya igwingira hakozwe ibikorwa bitandukanye bigamije kuzamura imikurire y'abana mu buryo burambye twakoze icyo bita operation urukwavu rubyara inka aho tworoje umurenge wa Rutunga inkwavu 300 zigafasha abana baho kuva mu mirire mibi ikindi twakoze mu kurwanya imirire mibi twubatse uturima tw'igikoni mu tugari twose dutandukanye tugize umurenge wa Kacyiru aho twubatse uturima tw'igikoni 40 hashyizweho igikoni cy'umudugudu aho abana bahurira muri icyo gikoni ababyeyi bakabatekera indyo yuzuye bityo bikabafasha gukura neza mu mibereho yabo ikindi cyakoze mu kurwanya imirire mibi habayeho gupima abana bose mu murenge wa Kacyiru dukoresheje agasambi ndetse na muwake kugira ngo tumenye nibura abana bacu uburyo bahagaze muri uko gupima abo bana twasanze abana bane mu murenge wa Kacyiru aribo bari mu mirire mibi aho bagaragaye mu ibara ry'umuhondo tumaze kubona abo bana twiyemeje nk'abakozi b'umurenge wa Kacyiru abakozi bakora mu tugari tugize umurenge wa Kacyiru
ndetse n'abinzego z'umutekano zikorera muri Kacyiru gukurikirana abo bana kugeza bageze mu ibara ry'icyatsi. Ku itangiriro rero twabahaye amagi, tubaha amata, tubaha n'indagara zibafasha mu gukomeza gukura neza. Ku bufatanye n'Imena Softtech Company nabo batwemereye ko bagiye gukomeza gukurikirana abo bana kugeza nabo bageze mu cyatsi, aho bazajya babashakira amata. Marerero y'umurenge wa Kacyiru abana basobanukiwe neza ibijyanye n'isuku ndetse n'indyo yuzuye. Kurwanya igwingira ajye bashumba gutegura indyo yuzuye. Indyo yuzuye igizwe n'iki? Abana kandi bafite uburyo bwo gukaraba intoki ku buryo bitanga icyizere cy'uko abana bazakura bafite uburere bwiza, basobanukiwe neza isuku n'isukura kandi ari abana baziri gwingira. Ibi kandi byatumye hashyirwa imbaraga mu marerero, hashyizweho ibyapa bifasha ababyeyi guhora bategura indyo yuzuye ndetse hanaterwa ibiti by'imbuto ziribwa. Ikindi gikorwa twakoze cy'ingenzi ni ugushyira ibyapa mu marerero. Amarerero yo mu murenge wa Kacyiru twashyizemo ibyapa biriho uburyo ababyeyi bashobora gutegura indyo yuzuye, bigaragaza ibiryo umwana akeneye bimufasha gukura neza, bigakangura ubwonko bwe, ariko kandi bigaha n'umubyeyi mesaje y'uburyo yategura ifunguro byuzuye. Ikindi twakoze ndetse n'amashuri byose muri rusange, hatewe ibiti by'imbuto ziribwa, aho twabanze gutera amapapayi ndetse n'ibinyomoro. Kugeza ubu ngubu ibyo biti birakura neza ku buryo twizeye ko mu mezi ari imbere bizatangira kugira umusaruro. Dukangura n'abayobozi b'ibigo by'amashuri kongera uturima tw'igikoni duhari. Utwo turima tw'igikoni rero twasanze tuzagira akamaro cyane cyane mu kongera intungamubiri mu ifunguro abana bafatira ku ishuri, kuko twasanze burya imboga ni ikintu cyiza gifasha umwana mu mikurire ye, kikamufasha kuba yareba neza, bityo ryagwingira mu bana bato tukaba twahangana naryo, byaba byiza tukanarirandura. Ubukangurambaga bwatangiye tariki 2 Ukuboza 2022 muri gahunda yo kwimakaza umuco wo kugira isuku, kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana bato. Turashimira cyane abafatanyabikorwa twafatanyije muri gahunda y'isuku n'isukura ndetse no kurwanya igwingira mu bana bato, tunashishikariza abaturage gukomeza kuguma mu ngamba, kuko isuku n'isukura ndetse no kurwanya igwingira atari ikintu kirangira mu isaha imwe ngo kibe gishojwe. Turakomeza kubasaba gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo dukomeze kugira ubuzima buzira umuze, tugire Kigali ikeye, itoshye kandi ifite umutekano.